Amahoro ya Kristo abane namwe. Iki ni cya kiganiro, this is your time. Iki ni cyo gihe cyawe umwumva akaba ari Apotre Paul Nsabimana. Yesu aba umugisha. Mwibuka ko inyigisho yacu ni ku mwuka wera cyangwa se mwemu yera nk'uko abarundi babivuga, Holy Spirit. Mwuka wera icyambere twakubwiye ko ari umuntu kandi afite kumenya, icyo ni icyambere. Icya kabiri rero, mwuka wera afite uko ashaka ibintu. Mwene data, mwuka wera afite uko ashaka ibintu, kuko ntavuga ibye ahubwo avuga iby'Imana. Rero niyo mpamvu ubushake bwa mwuka wera buhuye n'ubushake bw'Imana. Icyo tukubwira ni iki? Ntitugomba gufata ibyemezo cyangwa kugendera ku bushake bwacu cyangwa se gushaka kwacu, kubera ko mwuka wera nawe afite gushaka kwe kandi akora nk'uko ashaka. Iyo tumaze kwakira mwuka wera muri twe, ntago turi abacu ngo twigenge. Ntitugomba gukora ibyo twishakiye, ntitugomba kugenda uko twishakiye, ntitugomba kuvuga uko twishakiye. Tugomba kureka mwuka wera akaba ari we utuyobora, tukagenda ku bushake bwa mwuka wera. Ubushake bwa mwuka wera nibwo bushake bw'Imana muri twe. Yesu ashimwe. Mwibutse, ubushake bw'umwuka wera nibwo bushake bw'Imana muri twe. Yohana 3 umurongo 8, Bibiliya ivuga aya magambo. Iravuga ngo umuyaga uhuha uwushaka, ukumva guhuha kwawo, ariko ntitumenya aho uva cyangwa aho ujya. Niko uwabyawe n'umwuka wera amera. Umuyaga uhuha aho ushaka, ukumva guhuha kwawo, ariko ntitumenya aho uva cyangwa aho ujya. Niko uwabyawe n'umwuka wera wese amera. Rero icyo bishatse kuvuga ni iki? Ntago ari twe ngo twigenge, ntago ari twe ngo twitegeke, ahubwo tumeze nk'abayoborwa n'umwuka wera. Ndetse nta n'umuntu ugomba gukontorora umuntu urimo mwuka wera, kuko ntumenye yava, ntumenya niyajya. Bivuze ko mwuka wera aduhitiramo aho tujya, icyo ni kimwe. Iyo tuvuze ngo ntituri abacu ngo twigenge, bivuze ko mwuka wera aduhitiramo aho tujya, aho tuba, ibyo dukora, ndetse n'uko tubikora. Niwo mwidegembyo wo gushaka kwe. Mwuka wera aduhitiramo aho tuba, ibyo dukora, ndetse n'uko tubikora. Uwo ni umwidegembyo w'Umwuka Wera. It means that the Holy Spirit can choose where to go, where to be, what to do, and how to do it. Rero uko niko Umwuka Wera aduhitiramo. Aduhitiramo aho tuba, ibyo dukora, ndetse n'uburyo tubikoramo. Ibyakozwe n'intumwa, igice cya 13 ku murongo wa 2, Bibiliya iravuga ngo ubwo basenga umwami Imana biyiriza ubusa, umwuka wera yarababwiye ati, mundobanure Barinaba na Sawuli bankorere umurimo mbahamagariye gukora. Yesu ashimwe. Ntago Barinaba na Sawuli aribo bitoye kugira ngo bajye gukora umurimo, ahubwo ngo umwuka wera niwo wababwiye ngo mubarobanure, abategeka icyo bagomba gukora, ndetse abategeka nabo bagomba kurobanura. Rero ikintu ugomba kumenya, ntago turi abacu ngo twigenge, ahubwo umwuka wera n'udutegeka aho tuba, ibyo dukora, n'uburyo tubikoramo. Rero yavuga ngo mundobanure Barinaba na Sawuli bankorere umurimo mbahamagariye. Yesu ashimwe. Rero mwene data, wemere kuyoborwa na mwuka wera. Mwuka wera yatoranije Paul na Barinaba mu ntumwa, aravuga ati mubashyire ku ruhande, mubashyire ku ruhande kubw'igikorwa tugomba gukora. Icyo tugomba kumenya nuko tudategeka mwuka wera gukora nk'uko dushaka, ahubwo akora nk'uko we ashaka. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo mwuka wera atanga ingabire cyangwa se impano nk'uko ashaka. Bamwe akaba kuba abahanuzi, abandi akaba kuba abavugishwa, abandi akaba kuba abarobanuri guha impano zirobanura imyuka. Izo mpano zose mwuka wera atanga, abandi akaba gukiza indwara, abandi akaba gukora ibitangaza. Twese ntago dukora ibitangaza, twese ntago duhanura, twese ntago turobanura imyuka, ngo atanga nk'uko ashaka. Yesu ashimwe. Ngo ashyiraho umwe wese ikimenyetso kimwerekana ko ari kumwe nawe, kandi agaha abantu nk'uko agize gute ashaka. Rero mwuka wera afite gushaka kwe. Yesu ashimwe. Ugomba kwemerera ubushake bwa mwuka wera kubaho muri wowe. Ni ukuvuga ngo iyo wakiriye mwuka wera, ugomba kwemera ubushake bwe mu buzima bwawe, ugakoreramo. Yesu agu
uhe umugisha. Nkwibutse ko mwuka wera niwe uduhitiramo aho tuba, ibyo dukora ndetse n'uburyo tubikoramo. Yesu aguhezagire.